baraza kuri kamera ngo barankomerekeje mu rusengero ujye ubara urutonde rw'abo wakomerekeje kuko bagukomerekeje humura Imana izakomura ariko abo wakomerekeje ni ikibazo gikomeye nta mutima ni gufitiye hari abantu bahuye n'ibikomere bituruka mu gukomeretsa abandi iyo ukomerekeje umuntu nawe akagukomeretsa cyangwa ugakomerekera ku bandi icyo gihe nagira ngo nkubwire ngo urababara urababara ku buryo ushobora no kwiyahura urababara bikakuremerera kubera iki warakomeretse ari kukomeretsa n'abandi ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwe nizere ko muguwe neza kandi nizere ko mukomeje kubana n'Imana no kugira ibihe byiza nawe nimbahuri utaguwe neza nuhumure ntago iminsi yose ari imwe ineza y'Imana irakwegereye njya mbwira abantu ngo ikisubizo n'ikibazo biraturanye niyo mpamvu nubona uguwe nabo ujye umenya ngo ejo humura uzagubwa neza abarwaye rero n'abarwaje abapfushije mwese n'abafite ibibazo bitandukanye ni mukomere umwami wacu ari ku ngoma kandi arihagije ndabashuhuje rero nkuko mukomeje kugenda mukurikirana inama n'ibitekerezo ngenda mbaha ijambo ry'Imana na filme ibintu byinshi bitandukanye biri kuri Mama Charlene official Imana y'amahoro ibishimire by'umwihariko hari abantu nkunda cyane abantu bakurikirana channel yanjye bagakurikirana ibyigisho biriho n'ibindi bintu bitandukanye mugenda mutuba hafi nayo mukayiba hafi mukagenda muduye inama n'ibitekerezo mugira ibyo mutubwira ngo nitwongeremo ibintu nk'ibyo mugenda mukora share mugenda mwandika kuri comment mumpamagara bidutera courage Imana y'amahoro ibaho umugisha turabakunda by'umwihariko turabashuhuje rero mwebwe mudukurikiranira mu Rwanda ndetse no mu mahanga mu bihugu byinshi bitandukanye aho muri mu mirimo yanyu aho mutuye turabakunda kandi turabazirikana Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi ikomeze kubaramburira ukuboko kw'ineza yayo mu mwuka no mu mubiri ikomeze ibahire muhirwe umugisha w'Imana batondagire nkurume ukuboko kwiza kwisumba byose kubane namwe ubugingo bwanyu Imana ibuhozeho ijisho kandi n'ukuri Imana izabaho ubwami mukiri naha izaba kubira ishuro nyinshi kandi nge mbabona mwishimye nge mbabona mwanditse hara kuri comment muvuga imirimo n'ibitangaza Imana yabakoreye igi bahaguhirwa abashomeri igi bahakazi Imana igi bahurubyaro Imana igi bahibyiza byose bikenewe kugira ngo mubi na hamwisi kandi bahe no bugingo buzima mureke tubanze dusenge dushimire Imana yaturinze ikabiduhaye n'ijambo kandi tunasenge kugira ngo ifashe kuvuga kuko ubundi twe ntago tuzi kuvuga ariko Imana iyo dushoboje nibwo tuvuga turabaswa buryo ariko Imana iyi iri kumwe natwe tuba abanyabwenge ndagushimye Imana ikomeye ndagushimye iki gitondo uduhaye kureba kandi ngushimiye imigambi myiza wari ufite kuko uyu munsi twawugize tutari tuwuzi kandi waduhaye kuwumenya warawumenye kera ndagushimye rero ushyigikire muri uyu mwanya ngiye kuvuga amagambo y'ubwenge nta handi nayakuru utari kuri wowe nk'umusada uturutse ahera ushyigikire cyane marayika koze ikara ryaka kumunwa hanyuma ibyo ushaka bibe ku bantu bawe abumva bumvire kandi bumve imiburo yawe n'inama zitandukanye kugira ngo barusheho kwezwa no gutunganyirizwa ubwami urakoze cyane wigwatirize kandi wiheshe icyubahiro kuri twe kugira ngo twese tukungukire kuko ari cyo dushaka icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen Imana rero nishimwe ubushize twaraganiriye mbabwira ukuntu Imana yomora ibikomere ntabwo ushobora kuvuga ngo Imana yomora ibikomere utarakomeretse ngo ikomore impamvu nakomeretse kanyomora Imana yagira ngo mbwire abantu batabizi ko Imana yomora ibikomere ni ukuri njye w'Imana yanyomoye ibikomere n'ibisigisigi byabyo ibikuraho umutima wanjye nababwiye ubushize mu kiganiro ko hari ukuntu iza ikawomoraho ikintu kimeze nk'igikoko nka cyakindi cy'ubugari kiba kiri mu isafuriya ugasigara wumva utuje uguwe neza rero abantu benshi bakunda kwigisha ku bikomere bafite ibikomere nakomerekeye hano nkomeretswa na runaka ariko uyu munsi ndashaka kubabwira ngo tubanze tuganire mbabwire ngo igikomere kibi kiruta ikindi ni igikomere watewe wakomeretse ariko wakomerekeje gukomereka wakomerekeje yego kuba wakomereka ariko nawe wakomerekeje
Aha sinshaka kumva ko kuvuga ngo gukomereka gusa ahubwo gukomeretsa. Mureke mbabwire. No mu miti Imana ifite yo kuvura ibikomere, ntago Imana ifite umuti wo gukomera wo komora bakomerekeje abandi. Kandi intego mfite yo muri izi nizi impuguro ntago ndi busome na Bibiliya. Ushize nabasomeye ijambo rivuga ukuntu Yesu mu bintu byamuzanye. Yaje kuvura imvune zo mu mutima, yaje kutwomora ibikomere. Niyo misiyo ye. Kandi nababwiye ko yomora ibikomere byananiranye. Ubundi hari igihe ukomereka umuntu ugahura n'umuntu akakomora. Utwo n'udukomere ariko tworoshye. Ariko hari mukuru w'ibikomere, ni mwenyewe. Wenyene Jesus afande Jesus ni ushobora kukomora. Aka kanya ndashaka kubabwira igikomere kibi kiruta ikindi. Igikomere udashobora gukiza, igikomere utakivura, kandi igikomere Imana itanakuvura. Urumva atari kibi. Ni igikomere ugira warakomerekeje abandi. Shatse kuvuga ngo kuba warakomerekejwe ntago ari byo bigoye, nta nubwo ari byo gutindaho, ahubwo kuba warakomerekeje nicyo kibazo. Abantu benshi rero barikunda, nimukikunde. Umuntu araza kuri kamera ngo barankomerekeje mu rusengero, ujye ubara urutonde rw'abo wakomerekeje, kuko bagukomerekeje humura, Imana izakomora. Ariko abo wakomerekeje ni ikibazo gikomeye, nta muti Imana igufitiye. Hari abantu bahuye n'ibikomere bituruka mu gukomeretsa abandi. Iyo ukomerekeje umuntu nawe akagukomeretsa cyangwa ugakomerekera ku bandi, icyo gihe nagira ngo nkubwire ngo urababara, urababara ku buryo ushobora no kwiyahura, urababara bikakuremerera. Kubera iki? Warakomeretse ariko ukomeretsa n'abandi. Niyo mpamvu ushaka kukubwira ngo rero umuntu ufite igikomere kitagoye ni umuntu wakomerekejwe ariko akaba atabaho atajya akomeretsa abandi. Niyo mpamvu nanakubwira muri uyu mwanya ngo icyitonderwa, wirinde kugira uwo ukomeretsa mu buzima bwawe. Kuko isaha yose uzajya ukomeretsa abantu. Burya iyo ubabaje abantu nawe urababara. Iyo ugiriye abantu nabi nawe hari nabi ibiri imbere yawe. Kandi burya ubuzima burimo ubugome, ubuzima burimo ubuhemu, ubuzima burimo kugirira nabi abantu, ubuzima wavamo abantu bakarira ku bwawe, abantu bakirukanwa ku kazi kubera wowe, bakarara barira kubera wowe, bakajya mu mashyamba, bakajya mu mazi, bakajya bagafata yo kwiyiriza ubusa, bakarira bakagorwa bakababara biguturutseho. Ujye umenya ngo nawe hari abandi baguteze batari na wa wundi bazagukomeretsa, hanyuma nibagukomeretsa rero icyo gikomere nta muti Imana igifitiye, ahubwo irafata igakomeza ikajya ibyoroga ikabashyigikira bakakubyoroga kugira ngo wumve uko gukomeretsa abandi bimeze. Wowe rero uvuga ngo warakomerekejwe, nimba uzi ko wakomerekejwe ukaba utarakomeretsa cyangwa ubuzima bwawe bukaba atari ubwo gukomeretsa, wicare utuze, Imana izakomora ibikomere. Ariko nimba uzi kuba mu buzima bwo gukomeretsa abantu, abantu bagahangayika kubera wowe, bakirukanwa ku kazi kubera wowe, bakabura umutekano mu kazi, hakabura umutekano mu baturanyi, hakabura umutekano iwawe mu rugo, ugahora uteza abantu ibikomere bagakomereka bakababara, menya ngo Imana niza ntizakomora, ahubwo izajya yongera ibikomere bikubeho ari byinshi kugira ngo wumve gukomeretsa uko bimera. Niyo mpamvu rero umuntu ukomeretsa niwe biryo. Ntabwo umuntu ukomeretsa haba bara nk'uwakomerekejwe. Igikomere cyose wakomerekejwe ariko wowe ukaba nta muntu wigeze ukomeretsa, ntabwo kijya kikubera umuzigo. Nta nubwo kikubuza gusinzira, ntikikubuza kurya, ntabwo kikubuza amahoro, ntikikubuza gusenga, ntikikubuza gukizwa. Yego, igikomere wagize ugakomeretswa mu ntega amatwi, ugakomeretswa ariko ntukomeretse, ntikikubuza kurya, ntikikubuza kuryama, ntikikubuza gusenga, ntikikubuza amahoro, ntikikubuza gutuza, kuko ubuzi ko Imana nta ruhare wabigizemo, Imana nizo izakomora. Ariko umuntu ukomeretswa yaranakomerekeje cyangwa akomeretse, ni wowe
ni wowe uhora wikoma abantu ubura amahoro kurya bikakunanira uhora uvuga ukanavugishwa nta tuzu ugira nta humura ugira kuko ihunga abantu biba mu bantu niryo riza rikaguhindukirira rero kuzajya mfite umugabo wankomerekeje ese umugabo wawe nimba yaragukomerekeje nta ruhare wabigizemo nimba uzi ko yagukomerekeje ukaba utaramukomerekeje ntabwo ugomba guhungabana ntabwo ugomba kugira ikibazo ugomba kuryama ukizigura ugomba gutuza ukanatekana ariko iyo gukomerekeje ari wowe wamubanje cyangwa nawe umukomeretsa ni hahandi rero rwambikana rukabura gica burya ikimenyetso cy'uko nawe ukomeretse ni uko igikomere iyo kikugezeho kikurusha imbaraga abantu benshi rero muvuga ngo mwarakomeretse harimo n'abakomerekeje abandi ntukongere kuvuga ngo warakomeretse ntabwo ari wowe ugira umubiri wenyine se kuzi ko amagambo aryana wowe kuki wicara ku bandi nta soni uzi ko mbakunda iyo mwicaye ku muntu mwamutaramiyeho mukamuvuga utaza aho arara utaza aho atuye utaraganira nawe utaravugana nawe ukamubyoroga aho mwicaye ukamujomba ejo bundi nawe bakwishyura bakwicayeho wabimenye ukababara kucyubabazwa n'amagambo kandi ugira umunwa muremure Nimba udashaka gukomeretswa n'amagambo nawe ntukagira ukomerekesha amagambo kandi niwumva uzi yuko ugira umunwa muremure ukicara uvuga abandi nabi nawe uzicare bakuvuge nabi nimba uzi kuzikuremera abantu ibyo batavuze ujye wicara bakuremere niba kuremera ujye wibuka abo waremeye hanyuma uyituceceka ariko ntiwaceceka abantu bavuga cyane batinya kuvuga niyo bavuzwe bajya kurega harabajya bambwira ati nge najya kumurega najya muri libu rekada iyo ukomeretswa udakomeretse ntabwo wanajyayo uba wifitiye n'amahoro ubuvuga uti ubwo umwami imana nkunda ndamahoro kuko uziko mu kazi iyo barimo kukubangamira bikubangamira kuki wowe ubangamira bagenzi bawe urabakomeretsa kandi uziko gukomereka bibabaza Hanyuma wowe bagukomeretsa induru kayiha umuntu. Hari umuntu nzi agira umunwa munini. Azi guharabika abantu, azi kubahimbira, azi kubabeshyera, murahura akavuga, yahura na runaka akavuga, abatelefona, abahamagara, bamvuze. Ariko ukurikiranye ukuntu avuga abantu nta n'umuntu uvuga abantu nkawe. Ariko akababazwa n'uko bamuvuze. Nimba uzi kukomeretsa, niba gukomeretsa ujye unuma. Ntukajye imbere y'Imana ngo ivure ibikomere, nta muti Imana ifitiye abantu bakomeretsa abandi. Imana ifitiye umuti abantu bakomerekejwe n'abandi. Mwirinde gukomeretsa rero. Mu rusengero nahuye nibi. Ese mu rusengero ko wahuye ibintu nibyo ntago wabaye intandaro yo kugira ngo bikubeho. Baragukomerekeje nawe urabishyura. Ntago Imana igufitiye umuti wo kukomora. Ibintu dushaka ko batugirira natwe tujye tubigirira abandi. Parakuvuga ukarakara ariko nawe ukavuga abandi. Parakurwanya ukarakara nawe ukarwanya abandi. Paragusebya ukababara nawe ugasebya abandi. Nigeze mbona abantu kuri izi kamera abantu bahoraho. Nabonye umuntu ukunda gusebya abantu. Hanyuma nza rero yumvise ngo abantu bamuvuze haza yakamnuye amaso ku mutima ntingawo ni gute umuntu ababazwa n'abamuza kumwicaraho kuri kamera kandi nawe aza kwicara ku bantu ubundi nubona wicaye ku bantu kuri kamera nawe niba kwicaraho uzavuga uti ni kimwe kuri kimwe abantu benshi rero bakomeretsa abandi abakomeretsa abandi iyo bahuye n'igikomere uhita ubamenya ndashaka kubwira umuntu wakomerekejwe ariko udakomeretse ngo wicare Imana izakomora igikomere ariko nuza kuvuga ngo warakomeretse ujye ubara umubare wabo wakomerekeje kandi Imana nta cyomori gufitiye Imana ibagirire neza ibikomere ese ubundi ko ari uko wenda iby'umuntu abiba iyo umuntu yabibye ntahita asarura
Purya iyo umuntu yabibye amasaka hagatera ibishyimbo hagatera ibintu runaka hari igihe ategerezamo cyo gusarura natwe ibintu tugenda tubiba ibintu tubiba ni ibintu tugomba gusarura byange bikunde kandi reka nkubwire sindabona umuntu utera ikigori ngo hazamuke isaka sindabona umuntu ubibisaka ngo hazamuke ikigori icyo umuntu abibye nicyo kizasarura Nk'ubu dufite abantu batangiye gusarura ku byo babibye babibye amatiku babibye inzangano babiba ubugambanyi babiba ubugome babiba moko babiba amashyari babiba ubusambo babiba ubugugu babiba indambi zabo nini barabibibasha barabibiba batangira gusarura rero ngo barirukira mu bapfumu b'abahanuzi basigaye barutwa na sarongo hari abahanuzi barutwa na sarongo kandi ni mureba nabi sarongo azajya mu ijuru muri sigare musigare kukuriye kuba imana yamuhamagara hakayikorera mu kuri no mu mwuka biroroshye ariko mwebwe yahamagaye mukabitesha agaciro umuntu yatangira gusarura ubugome yagiye abiba umuntu akagenda reka nkubwire uzi ko hari ibintu ababyeyi babiba abana babo bakazabisarura kugira ngo bibaveho bakazivumuza bakubaha Imana ikabakuraho za nyakatsi z'imirimo ya ba se na ba nyina ariko abantu benshi barasarura ugasanga umuntu rwose aricaye banyirukanye ku kazi kandi ugasanga mu myaka yabayeho nawe afite abo yakirukanishijeho ugasanga ahora kwa bosi ajya guteranya herega Imana nawe bijye bikubaho wumva ibyo wasabiye abandi uko bimera Nta gihingwa umuntu ashobora kugira gute gutera ngo abure kugisarura kandi iyo umuhinzi yahinze arindira gusarura here gushobora kubiba uyu munsi nibihite byera ubwo bugome wabibye ushobora kubiba yego wivuga ngo byararangiye naho wabikorera mu mudugudu umwe hari kuzishyurirwa mu wundi mudugudu abantu ni mubebeza nta kintu umuntu abiba atazasarura Nudasarura uru umugabo uzasarura unashaje kandi ikintu cyose umuntu abiba nicyo agomba gusarura hari igihe abakobwa babiba gusenya ingo z'abandi yaba umugore nawe agasenyerwa ujye usarura ubirye nimba waraciye inyuma umugore w'abandi ukirirwa utwara abagabo b'abandi ujye wihangana nawe n'urwubaka bazamujyane kandi niba mujyana ntuzajya gusengera mu mazi ibyo wabibye nibyo bizaba uri kubisarura ukifuza gusenya ingo za mugenzi wawe ugasenya urugo rw'umugabo mugenzi wawe ejo bundi nawe bagutwara umugore ukajya kwirukira muri abo bapfumu b'abahanuzi uzihangane nawe bamujyane wajyanye abandi ibyo umuntu abiba nibyo azasarura umuntu w'umugabo akirirwa yiruka inyuma y'utwana two muri primaire n'utwo muri secondaire hakatugira ibirara uzihangane nawe abawe niba baterinda ukumva baza ukumva umwana wawe aratwita uzihangana twite kuko nawe wateye inda abandi bana muzasarura cyo birirwa bababeshya abahanuzi babatubuzi birirwa babapfunyikira ngo umugisha wa wapi umugisha uzabona n'uwo waharaniye birambabaza ngo njyewe mbafatiye ku mukobwa wanjye nabereka wowe se kutereta abakobwa b'abandi waretse n'abawe bakabatereta ngo njye hageze umuntu ufatira umwana ku ngufu wowe kucyo ufata abana b'abandi ibyo umuntu abiba nibyo azasarura ukujyanisha abantu muri gereza nawe hari igihe uzajyamo kandi nujya muzihangane wicare ujyemo kuko wajyanyemo abandi hari nabo wajyanyemo ntibyakunda wowe bishobora gukunda ukinjira muri uriya muryango kagerayo okay ndashaka gusoza mbabwira ngo tuba abantu beza kuba mwiza bizagutunga kuba mwiza bizatuma imyaka yawe yiyongera kuba mwiza mu mutima ukaba mwiza mu bikorwa uzajya ugenda mu nzira wemye nta mutima ugucira urubanza uzi ko hari abantu bagenda bacungana na polisi kubera ubwoba bw'ibyo bakora yabona polisi ngo ubanza ari nge baje guhiga ugomba kuba mwiza ku buryo unyura imbere y'umusirikare ukumva nta kibazo wanyura imbere ya ribu no kuri ribu ukumva nta kibazo wanyura imbere ya polisi ukumva nta kibazo haleluya kuko umutima wawe nta kibukurega ha muntu ubibatazasarura
umuntu akabibira muri tuwarete uko asambanya gatwita gata muri tuwarete uko asambanya gatwita gata muri tuwarete igihe cyo kwishyura kw'Imana cyagera ngo arahamagara babanyamitwe ngo bamusengera byare wabyariye muri wese iyo wifuza guheka wari guheka nk'abandi bakobwa ibyo mubiba nibyo muzasarura mureke dusenge Imana Imana nikubabarire ukimara kumva ubu butumwa Imana ikubabarire wabibye hehe wabibihiye ibyo wabibye abana bawe nibasarura bazababara umuntu uzaba warapfuye bazahangayika ibintu wabibye bishobora gutera kaga mu muryango wawe abantu mwirirwa mubiba moko abantu mwirirwa mubiba moko yanyungo muraba hutu ngo muraba tutsi muraba nyarwanda ntago muraba hutu ntimuri nabatutsi nubiba moko uzasarura Ni mubibe ibintu byiza abana banyu bazasarure ni muba mwara napfuye bizabagirira umumaro ubamwe mwarapfuye hari ababyeyi bapfuye basiga mukaga abana babo hari abavandimwe babaye babi basiga mukaga bavandimwe n'imiryango yabo ariko kuba umuntu mwiza ni byiza naho wabizira ni imbuto itabora ni imbuto y'umugisha Imana n'abantu barabikunda tugiye gusenga Imana ibahe kuba ibi bintu byiza Uzabiba ubusambanye nukuramo sida ngurahamagara abahanuzi. Uzabiba ubutindi nusarura ubutindi ngurahamagara abakozi b'Imana. Tugiye gusenga mana nziza ndagushimye. Haleluya, haleluya. Ndagushimye, ndagushimye. Ubwiye abantu bawe ngo ibyo babiba nibyo bazasarura. Haleluya. Mana ndagushimye habwe icyubahiro. Uyu mwanya ndasengera abantu babibye nabi. Ubezo batunganye ubagirira imbabazi hari abantu bagiriye nabi abantu bibatera icyaka birabagaruka mbasabiye imbabazi bababarire mana ababibye amahane bakabiba intambara ababibye ubugome bakabiba ubugambanyi tanga imbabazi kuba wahamagaye tanga imbabazi ku bwoko bwawe tanga imbabazi ku bantu bawe ndabasengeye mu izina rya Yesu bavumure batangire babibi neza kugira ngo bayisarure cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu herekeza ubu butumwa herekeza iyi message herekeza izi impuguro kugira ngo zigirire umumara bazumva cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Amen. Turabashimiye kandi tubasabiye umugisha. Mwebwe mwese mukomeze gukurikirana Mama Charlene official, mukomeze gusangiza abandi ubu butumwa n'izi mpuguro mukoresheya kugira ngo abantu bagubwe neza babohoke, babeho ari abantu beza. Rero mukomeze gutanga inama n'ibitekerezo, Imana y'amahoro ibashyigikire kandi baho umugisha ibaramburira ukuboko kwayo kweza. Amen.